Barushije ihene. Ubusambanyi buriho burushije ihene. Ubusambanyi Kuko ihene kera zabaga ziri ari iz'impeshyi. Byarabaye icyorezo, no mu cyaro byarahageze. Iyi ni mama, ni ukuri ubusambanyi bwafashe indi ntera no mu cyaro rero cyane burakabije. Twari tuzi ko ari byo mu mijyi. Ubu inyoni ishaje ngo irya urunyogwe. Niburiye isabune, niburiye amavuta, niburiye iyo nkweto imeze nk'iriya y'15,000, aho utabikora ni nka hehese abandi. Icyo kizabi. Hari uba wabahamagaye se, umuntu ajya kubenda iwabo cyangwa baratwizanira? Urabona turi urubyiruko, turekere muri adolescence. Ubona umwana mwiza ukagira ubwoba bwo kuba wagenderaho, genda ibitagushoka kizimbabwe. Ikibazo kiriho, udukingirizo twarabuze, barajya kutugura bakatubura muri botike, n'aho tubonye turaba turi guhenda. Umunyamuzima twari twifitiye rwose, sinzi ahantu yagiye, yaradufashaga haba na saa 6 z'ijoro, warakomangaga gutya ati: "Ndi runaka, urashaka iki?" "Rwose ndashaka mituweli mfasha, ndi kumva nyikeneye." Ati: "Mwana wanjye, nta kibazo." Agakingura ati: "Urakenera tungahe?" Ukamubwira umubare twikenera. None ubu rwose twumva twararenganye, twarwaye ibintu mu mugongo. Wabona umwana w'umuhungu ukabona aragenda atya, kubera iki mutezi? Iyo aza kubona ako gakingirizo hafi, ntabwo aba yarakoreye aho. Niyo handi ikibazo kimufata akatashingiramo aho. Yes. Ushinga iki? Intwaro, icyubahiro. Ntabwo turimo turakora, imashini zacu ntabwo ziri mu kazi. Ariko kunywa amazi y'umugezi yambaye ubusa ntabwo tubimenyeye. Amazi yambaye ubusa y'umugezi aba ameze ate? Amazi nta kintu, uko nta kintu kiba kiri mu kindi. Ngomba kunywa agacupa. Ntabwo nkunda kunywa amazi y'umugezi. Uheruka nko kunywa amazi y'umugezi ryari? Kereka nkiri umwana muto. Kuva washaka umugore ubu nturanywa mu mugezi? No. Uruhinja rugenda uruhinja. Urabeshya. Ntoya, njyewe mfite 74. Ubu uheruka kunywa amazi ufite nk'imyaka ingahe ugereranyije? Njyewe ngiheruka kunywa amazi nkiri ku ishuri. Ntabwo ubwoba bw'uko uzarwara impyiko? Ni impyiko yo kumara iki? Bucya nkora kandi nkora siporo. Hano mbitse amakawa, hariya mbitse intoki, hariya mbitse izindi. None se rejya kunywa amazi kubera iki? Amazi njye ndayanywa, ariko si buri munsi, wenda mu cyumweru rimwe. Nkunda menaka. Kubera icyo utabikunda kunywa amazi kenshi? Aya bikantera ikirunguriro. Amazi y'umugezi atera ikirunguriro. Amazi aragaruka, nyareba amazi aragaruka gutya. Aragaruka.